Mwaramutse. Baramutse neza, madamu. Waramutse ute? Ah, ndashima Imana. Wabyutse wicaye gusa, habaye iki? Mba ndi kota akazuba. Urashoboye. Uzi ko cya kigore ari cyiza we? Ntabwo nari nzi ko giteye kuriya we gukomanga. Sirikorera da. None se madamu, bimeze bite? Mva mubaze se. Mbaze. Shyira hino gatoya ariko. Umushakira. Urakibona wese, uragira ngo nkubwire n'abari hakurya iriya babyumva. Igira hino nyegera. N'uburyo mubwira. Bari ibintu bizima ariko. Hajya ubanza ntankore mu ntoki. Ntabwo uko umeze burya niko no mu ntoki yawe. Mbwira mpagaze. Uba wicaye gato tuganire, ariko jya wiyoroshya. Ese amagambo uri Uba bubwire wikomeza mpagaze n'ubundi ntabwo nayumva. Ko mbizi ko gasongo wawe yakunaniye n'ubundi atabasha Ariko tujye nanjye- tuganire. Ibyo mwirirwamo na nyirashyano ndabizi. Icara hano tuganire, njya nkugira n'inama. Dore dore dore. Urumva cyane ko madamu ubu urimo urampisha byose, ko mba narabyumvise. Kugira menshi. Nta menshi. Utazaba abanyashyano. Bya nyirashyano. Tezwa n'amagambo gusa. Nta magambo, kandi narumvise ngo yakubwiye ibintu uranabafata. Harya barafashe. None se? Bambwira vuba nigendere yewe. Ikindi nkubwira ariko, ndashaka ngo tujye tuganira nk'abaturanyi, nta n'ikibazo gihari ariko. Ese ubundi si tuganira? Mwese turaganira ku buryo ubuse ubwo nta kibazo uba ufite buriya. Ikibazo? Eh. Hmm? Ntacyo. Ni ukuri mba mbona gihari. Ikibazo? Hakubuza ukuntu uri mwiza aho, nubwo uba wigira gutyo, uzi ukuntu buriya nahengamye, ariko habura ukuntu mbivuga. Cyane. Cyane birebire. Urashimwe n'iki? We ntabwo wabyumva. Ariko buriya ndakwemera pe. Cyane. Ntabwo wabura, sinabujya biba. Uriya mugabo we yaciye inyuma, nta n'icyo anamarira, nta n'akazi ashoboye. Ntabwo kuko Wapi. Ndetse rero ndaje nzagukosora. Seriye, ntabwo mubeshye. Ryari? Byihorere. Ariko rero twagiye no gukingura. Ariko se urakinga ukinga? Ndashobora kuza Aya. akatugwa gitungo se ntiyatumerera nabi. Atumerera nabi bidakora n'ubundi byarabikora. Nubwo aca inyuma ariko afuha bibi. Twahangana n'ukuri. Gusa ashobora kuba. Ntabwo birasoza. Ubu umuntu asoza gutya ubu ngubu ndashoje. Gusa nyirashyano we ubu aje wabigenza. Nyirashyano ntabwo. Uza amahane noneho. Nyirashyano ntabwo yagiye yakwica kurangura. yawumaramo. Agiye kurangura. Agiye kurangura. Agiye kurangura i Kigali. Nta mutima mubi. So, ahubwo wumva noneho ko ibintu- Twipangire gahunda. Ah, Ubu kiriya kiganiro yakimfisha ufite ubusa. n'ikibero gitwika. Siga umugabo ashobora gukinguramo gato. Tuza ariko. Usanga umwuka wumazemo. Cyangwa niyo mpamvu n'ubundi umubeshya, uramubeshyera niwe utirekura. Oya, ntabwo mubeshya. Kubera iki se? Reka ko turi kumwe na mwene Musinga. Ni ibiki? Ibi muri muzo bidayi nyakubahwa. Uyu ni umuturanyi, turimo turiganirira. Se ko mu nda harimo kumurya wowe, aho wakaje ubaza ikibazo? Ushinzwe urwaye iki mu ntoki cyatuma umugabo akwiyegamiza, mbona arimo agukora akarisakarisa? Ntabwo kugeza ubu unsakuriza. Nese urwaye iki kirimo gutuma uri mu bituza by'umugabo? Wamutaye wagiye mu nda Ubu muri mwuka byawe. Nyirashya, nyirashya. Nyirashya araryamye. Uzamushakira. Noneho mwacunze rero tudahari, arimo arakarisa mu mabere, arakarisa mu mugongo, arakarisa mu musatsi, arakarisa mu matwi. Bivuye he? Zebide. Aka ntabwo ari agataro umuntu akizuye, aka si agataro Zebide, ubimenye kumvikana. Ariko musanga mu kabari ko nabinyereka. Uyu mugore ni Nanjye ishyano. mbikwereke sheri, mwihorere najya guta umutwe aho musubira iyo uvuye. Noneho ndumva kanze nkwereke. Ugira gute se ugira? Kura wangaho, kura undi munsi. Ngiye nzakwereka muzo n'igihe mu gatemba we. Komanya.